Kristo akuzwe bavandimwe, ndabasuhuzanya indamutso ya Paul mutagatifu, urukundo rw'Imana Data, ubusabane kuri Roho mutagatifu, no ubujyaneza bwa Kristo waducunguye buhorane namwe. Nawe kandi muhora. Yego, uyu ni umunsi ukomeye cyane, umunsi dusaba Imana kugira ngo itubohore ku bucakara, itubohore ku bucakara bw'ingeso mbi. Nuko nise inyigisho mwateguriye uno munsi, inyigisho ifite inyito isa nk'iruhanije, hatunabuze ntwenda mu Kinyarwanda navuga nti gukira ubucakara bw'ingeso mbi, être libéré de dépendance zinyuranye zishobora kutubuza kunyura Imana. Nagira ngo duhere ku ijambo ry'Imana dusanga ivanjiri ya Mariko umutwe wa 7 14 kugeza kuri 23. Marc chapitre 7 14 à 23. Ni ijambo ry'Imana tumenyereye. Impamvu mushaka ko turiheraho nta yindi nuko burya twe dukunda kenshi kubona ingeso z'abantu zigaragaza. Ingeso bisobanura ikintu kibi cyabaye karande, donc ikintu kibi cyamaze kuba commune, independance bikaba karande mu muntu, ukabona umuntu nuko nyine ameze, yagoswe n'ubusinzi, yagoswe n'ubusambanyi, yagoswe n'inzangano, yagoswe n'ubunebwe, yagoswe n'umunabi, ukabona buri gihe avuga nabi, atekereza nabi, areba nabi, yinterpreta ibintu nabi. Ibyo byose ni ingeso, nizo dependance. Hakaba hari umuntu rwose ubona afite caractère abantu bose bagomba guhunga wenda kubera ukuntu yitwara. Hakaba hari abantu ubona bahorana agahinda gahoraho kandi wenda bavuga bati gihe narababariye mfite amahoro yose, ariko z'impamvu bita agahinda. Ibyo byose ni ubucakara bw'ingeso mbi. Akenshi ukaba ushobora kubigiramo uruhare cyangwa se byarakugizeho imbaraga, ukaba ni dependance, ni certaine domination. Bikaba ariyo mpamvu rero uyu munsi tugomba kuvuga tuti Nyagasani, ko nakoze amanovene menshi, ko nasenze kenshi, ko nashatse guhinduka kenshi, ko nasabiye abanjye, baba bana, bavandimwe, yaba umugabo yaba umugore, igihe kirekire nkaba mbona nta kintu gihinduka nkurikije uko njye mbireba. Ngo biri gupfira he, byahagarariye hehe? Ni ndusaba Roho mutagatifu adufashe kwinjira muri uwo murongo ujya twumvisha mu by'ukuri akenshi kizitira uko kubukira no kubohoka ntabwo kiba kiri kure, kiba kiri mu mutima wacu. Niyo mpamvu tugiye guhera kuri ijambo ry'Imana. Ni ikibazo gihoraho Yezu asubiza mu magambo yoroshye, akabona ko tugomba kugana kugira ngo turusheho kumwumva. Yezu yongera guhamagara rubanda, arababwira ati nimutege amatwi mwese kandi mwumve neza. Iyo ni amagambo Yezu akunda gukoresha, ngo ufite amatwi yo kumva arumve. Mutege amatwi mwese kandi mwumve neza. Tunazirikana nyine ko muri Isirayeli isengesho bavugaga buri munsi gatanu mu munsi wari ukuvuga ngo Shema Israel, tega amatwi Isirayeli, umva Isirayeli. Yezu akongera akatubwira ati mwitondere uburyo mwumvamo. Ari kuhora iryo jambo, mutege amatwi kandi mwumve neza. Tega amatwi Isirayeli, mwitondere uburyo mwumva, uburyo mutega amatwi. Nta kintu kijya mu muntu giturutse inyuma kimuhumanya, ahubwo ikivuye mu muntu nicyo kimuhumanya. Ufite amatwi yo kumva niyumve. Amaze kwinjira mu nzu yitaruye rubanda, abigishwa bamusobanuza uwo mugani. Arababwira ati namwe mubuze ubwenge bigezaho. Nimwumva se ko nta kintu na kimwe kinjira mu muntu giturutse inyuma gishobora kumuhumanya, kuko kitinjira mu mutima we, ahubwo kijya mu nda kigasohoka kijya gutabwa mu rwobo. Bityo yemeza ko ibiribwa byose bidahumanya. Arongera ati ikivuye mu mutima nicyo gihumanya, kuko mu mutima wa muntu ariho haturuka imigambi mibi,
ubusambanyi, ubujura, ubwicanyi, ubuhabara, umururumba, ubugome, uburyarya, ingeso mbi, ishyari, gutukana, ubwirasi n'amafuti. Ibyo bintu byose bibi biva mu mutima, nibyo bihumanya umuntu. Iryo ni ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Yezu aratwereka ko ikibazo atari ibikorwa externe, kuko ibikorwa externe bigaragaza mu by'ukuri ikiba gihishe mu mutima. Aratwereka ko ikibazo gikomeye ahubwo ari umutima wa muntu, kuko ari wo soko y'ibibi byose. Niyo mpamvu nyine bihinduka ingeso, nuko biba biturutse kure mu mutima. Bidaturutse kure mu mutima byaba comme un accident cyangwa une acte ibaho igahita. Ariko kubera ko biturutse mu mutima, no kuvuga ngo wa mutima waboze, wa mutima wabaye mubi, niwo usohora ibyo bintu bihoraho, bigahinduka rero ingeso mbi, kubera ko uburyo ukora bigeraho bimwe bitangira ubishaka. Hari bishobora gutangira ubishaka. Hari ikintu mu gifaransa bakunda kuvangonira ngo le serment intérieur, ukiyemeza bavuga uti yewe guhera uyu munsi ntabwo nzongera kuvugisha umuntu umeze gutya na gutya. Fata urugero, bavuga uti yewe guhera uyu munsi ntabwo nzongera kuvugisha icyitwa umuzungu bibaho. Ugatangira utyo, mu gitondo wabona mugenzi wawe ukunda ari kuvugisha umuzungu, nawe ukabura mwanze. Mu gitondo wajya mu kazi wahura n'umuntu w'umuzungu ati buriya aranyanga. Mu gitondo wagera kubera ko wamaze gukora ubwawe iryo sezerano muri wowe ubwawe, kandi ukaryiyemeza ukabihitamo, noneho bigasigara bikugenga, ukaba umucakara w'isezerano wowe ubwawe wakoze. Bikaba bishobora kugera ahantu nyine ho ko ugira imyitwarire mibi cyangwa imibereho mibi kubera icyo kintu cya serment intérieur ushobora kuba warakoze, cyangwa se utabishaka cyangwa se ubishaka. Ushobora no kubikora utabishaka, wenda ukagirirwa nabi cyane, noneho kubera kugirirwa nabi cyane bikinjira mu ngingo zawe, kubera ko nagiriwe nabi nanjye nzitwara gutya, ukadesida uburyo uzitwara, ku buryo noneho bisigara bikugenga, kubera ko nuko wabyiyemeje mu mutima wawe. Murabizi neza icyo twiyemeje mu mutwe no mu mutima, ingingo zirakurikira. Ngeno batubwira ko ingingo, amaboko, amaguru n'ibindi byose ni ibikoresho by'icyo kiri mu mutima, gishobora kuba ari kibi cyane no kikaba kigaragaza ku ngingo zacu. Ingingo rero zimanifesta mu by'ukuri ikiri mu mutima w'umuntu, wenda kenshi atanabizi, ariko abandi bagashobora kuvuga bati ya muntu bucya akora kuriya. Uhita ujija ngo amaboko ye akora ibyaha, amaso ye akora ibyaha, ubwenge oya, injira kure urebe niba nta kintu gishobora kuba kirimo cyitwa nyine justement serment intérieur ushobora kuba ari wowe ubwawe. Ukiyemeza ukavuga uti jewe niyemeje kubaho gutya. Rega hari umuntu ufata principe nk'izo ngizo, akiyemeza wenda kuvuga ati ngiye niyemeje kubaho nabi, ngiye niyemeje ko ahantu hose bajya bavuga ngo ikintu cyiza ngiye nzavuga ko ari kibi, akatangira byiyemeza gutyo, bigasigara byo bisigara y'umugenga. Wenda bavuga utese bigerahe kugira ngo umuntu abyiyemeze gutyo, abyiyemeze kuri uwo murongo. Bihera ku kindi kintu cyitwa les racines amères, imizi cyangwa se ingemwe zisharira. Ingemwe zisharira ziba ziri muri twe, cyangwa se zikomoka ku bakurambere bacu, cyangwa se ku babyeyi bacu. Mu ibaruwa yandikiwe Abahebureyi umutwe wa 12 umurongo wa 15, barandikiye Abahebureyi umutwe wa 12 umurongo wa 15, hari ahantu hatubwira muri uwo murongo ko tugomba gukora ku buryo muri twe hatazavukamo des racines amères, kwirinda ko hagira rwose ingemwe zisharira zivumbuka muri twebwe. Ingemwe zisharira zishobora gukomokaraho ku buryo bwinshi.
aho zishobora guturuka hakomeye cyane ni muri notre passé, notre histoire, nos transitions, donc nos aïeux, nk'uko bakunda kubyita. Iyo mizi isharira muri psychologie batubwira ko hagati yo guhera ku munsi w'isamwa kugeza ku myaka 3 umuntu burya aba yamaze kuba icyo azaba cyo. Birabaje ariko niko bigenda, kuko byinshi mu bitubaho nta ruhari twabigizemo, ahubwo twabaye ingaruka zabyo. Gusa natwe agiye nyine kigera wenda umaze kuba mukuru ukabyemera kandi ubona ko ari bibi, ntunasabe Imana ngo ibigukize, ukemera wenda kugengwa n'iyo mizi mibi wavukanye cyangwa se waremanywe. Donc ukaba ufite inkingi ziboze ukajya uzubakiraho inzu, ariko ukaba uzi neza ko yanzu n'amaherezo izahirima. Aha rero umuntu yafata ingero rero, ubwo ndi kuvuga nti akenshi uwo mutima mubi uturuka he? Wenda ko Imana yatumye turi beza, icyo mutima mubi ushobora kutuzamo. Maze kubereka nyine ko hari ikintu cya racine za mer, donc hakaba hari isoko ivubura indurwe, noneho bigatuma mu buzima bwacu na cya kiza twifuzaga tutakibona cyangwa tutakigeraho. Aha ngiye kugendera ku ngero kubera ko ni inyigisho ishobora kuba ndende, ariko dufite umwanya muke wo kwiganiraho. Kugendera ku ngero, umuntu ashobora gukura ari alcoolique, ntukabona umuntu ahumurirwa n'inzoga akaba arasinze. Noneho twari tukamurwa tuvuga turiya muntu ni umusinzi, ariko se kuki we anywa ikirahuri kimwe agasinda, abandi banyabasha 3 cyangwa 4 kandi ukubona bagihagaze? Kavuga ati buri inzoga amugeze mu maraso kandi akiri muto kandi atarigeze azihata. Birashoboka rero ko ashobora kuba yarasamwe no ku munsi w'isamwa ababyeyi be basinze, agasamirwa muri alcool. Birashoboka ko mu gihe nyina yari amutwite cyangwa se nyina amutwite, ise cyangwa nyina amwe muri bahoraga basinze, noneho alcool akabasa nk'uwa yonse mu mashereka, ku buryo azakura nyine ari alcoolique. Umwana ashobora guhinduka indaya niba mu maraso ye harimo uburaya, niba yaravutse kuri ubwo buryo, cyangwa akavuka cyangwa nyina akamusambaniraho, cyangwa se akajya asambana mu gihe nyina amutwite. Umwana ashobora kuvukana isoko iyo ndurwe izatuma no mu gukura kwe adashobora kugira ikintu kimucisha ukubiri n'iyo nzira kwa. Mwaka bashobora kuzaba indaya cyangwa akagira irari rirenze kamere, ku buryo ubona nyine nta rutangira afite. Ahubwo tese uriya muntu biterwa n'iki, uriya mwana bigenda biti? Akenshi ari ukubera nyine uko kuntu igihe yasamiwe. Umuntu ashobora gusamwa cyangwa se akavuka mu bihe by'intambara, noneho agahorana ubwoba buhoraho kubera ko nyine mu gihe bari bamutwite cyangwa se mu myaka 3 ya mbere igihe yavukaga yariho muri ubwo buryo nyine bw'intambara, wabaho ubwoba. Buriya muntu ashobora kuvuga ati ahubwo muri urebye nk'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi, ibyo bihugu byombi by'umwihariko nayo nabyo benshi muri twe dukomokamo, uravuga uti ahubwo Imana iradukunda kuba ushobora kubona hari abantu bazima, ndavuga hantire igihe mubona ari bazima, ukabona akora neza, ukabona atekereza neza, ukabona akora ababarira nta bitamugoye, ukabona atajya mu duco tw'abaheza nguni, donc des extrémistes. Ukavuga uti uriya muntu imbaraga zikura he? Wavuga uti koko ni Imana itugize. Kubera iki? Kubera ko abenshi muri twe bonse urwango, bakurira mu ntambara, bakurira mu buhunzi, abandi baca mu nzira nyinshi cyane zinyuranye, abandi babaho bonyine wenda mu buzima kandi wenda batari babuze abavandimwe, ariko baragiye bahitanwa n'intambara zinyuranye cyangwa se n'ubugome n'ubwicanyi bunyuranye burimo n'amajenoside. Ibyo byose rero byerekana ko umuntu wavutse muri icyo gihe, kubona ahagaze
ukabona aseka ukabona yishimye uravuga uti ni igitangaza cy'Imana kuko ngiye harwo nyambuga nti mu karere kacu hakeneye ko abayobozi ba kiliziya n'abayobozi ba leta bose bafata umunsi bakapfukama hakabaho igitambo cya misa cyangwa se amasengesho y'igihugu cyose yo kwihana no kwiyeza no gusaba gusukurwa kugira ngo imitima ya benshi ishobore kubohoka naho ubundi abantu benshi bakuriye mu bibi bakoze ibibi babayeho mu bibi kuri ushobora kuvuga uti niki gituma umuntu agishobora kuba ahagaze akaba akomeye ibyo bikomere byose rero binyuranye biteza ibibazo mu gukura kwacu no mu kubaho kwacu dufata urugero nk'umuntu tuvuge wakorewe viole nko mu ntambara cyangwa se muri jenoside cyangwa se nyuma yaho ashobora kuzakura yarazinutswe icyitwa umugabo cyangwa icyitwa umugore cyangwa se yanashaka ntabyare kubera ko hari ahantu haboshye hari ahantu kuri we abona kubana k'umugabo n'umugore c'est une arme de guerre icyo afite umutima we nuko abona ari nko ni nk'intwaro y'intambara ntashobora kubona ko ari isoko y'ubuzima ibi bigaragara cyane cyane mu bana bakuriye mu miryango aho bagiye bakagirirwa za viole bakiri bato cyangwa za violence bakiri bato kenshi dukunda kubyita ko ngo ari ibintu bike cyane ariko abahanga bemeza ko 50% y'abakobwa abenshi baba baragiye bagira de violence sexuelle ku buryo bunyuranye qui peut aller du toucher kugera même ku acte de pénétration n'ibindi byose cyangwa amagambo aburesa par les membres de leur famille même kubera kuri base cyangwa abanyina kuko nabyo bibaho burya ari ukujya kuri base kuru ba nyirarume n'abandi bavanye mu muryango kandi bakuru kuri abo bana ukabona rero abo bana babo bose bagashobora akazakura yitwara ibi ni ibintu umuntu yatinda kuko na amateme nayo yihariye akazakura agira ukuntu yitwara ku buryo ushobora kuvuga uti uyu muntu ntabwo ari gusa ashobora kuzinukwa burundu icyitwa uwamukomerekeje cyangwa ashobora kubaho burundu mu bwoba budashira ashobora noneho no kugira ukuntu yitwara ku buryo ubona noneho ubwo yaragiye muri extreme agasara akajya muri iby'aba lesbienne cyangwa iby'abahomosexuelle cyangwa iby'abakina baki kubera ko mu by'ukuri mu ntangiriro yarakomeretse kandi ntiyigeze agira umwanya wo komorwa no kwiyomora wenda biturutse ku bandi bantu ibyo byose rero ni imizi isharira ni racines amères bishobora gutuma ubona umuntu wowe ukamujija uhereye kuri acte exterieur ubona kandi nyamara igikomeye cyane kiri mu mutima kitagarukira inyuma ibyo izo comportement rero uko kuntu umuntu yitwara kubera ibikomere yavukiyemo kubera ibikomere yakuriyemo akenshi bigira ingaruka no ku mubiri ingaruka ku mubiri kuri donc kuri la santé physique ibyo bita nyine les maladies psychosomatiques psycho ni roho l'esprit ou l'âme noneho la soma ikaba umubiri psychosomatique ni ukuvuga ngo ibyo bikomere bya roho mu by'ukuri ni ibya roho bigira ingaruka ku mubiri wacu ibyo bivuze kubera ko akenshi dukunda gusabira umuntu dusabire umuntu urwaye igifu dusabire umuntu urwaye impyiko dusabire abantu barwaye za fibrome dusabire abantu barwaye umutwe uhoraho abantu barwaye imyijima n'ibindi wenda kenshi ikibazo atari iyo ndwara fiziki ikibazo ahubwo ari ahantu ikomoka bya nabwiraga mu kanya bya serment intérieur icyemezo ushobora gufata mu mutima wawe ushobora gufata icyemezo mu mutima wawe tujyukishyiramo ngo ngiye sinzigera ndakara ukabyishyiramo bikanka principe noneho kubera ko kurakara biri muri reaction humaine
Paul Mutagatifu aratubwira ati niba unarakaye ntibukire ngo burinde usinzira ukiri kuri bwa burakari, nuko azine ko uburakazi bubaho. Noneho rero niba ubwo uburakari bubaho ukaba uti ngiye sinzigera ndakara, nzahora nkora rosambura, feri sambura ko nta kibazo, feri sambura ko ntacyo baye, ukubwira bose ngo byose ni tayari n'ibizima, nta mutwaro uriho. Ibyo ngiyo ngo ni imwe mu ndwara abantu b'abagabo les hommes barwara, kuko abagabo ntabwo bakunda kuvuga les emotions. Abagore bo yagize Imana akabona umuntu abwira arifungura akanarira, ubwo akaba araruhutse. Ariko abenshi mu bagabo bavuga mu Kinyarwanda ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, ariko aba yarize. Kandi n'ibintu bitembye bigana imbere nyine bari bikurusha. Murabizi namwe iyo umuntu yagize ikintu cya hémorragie intérieure, donc ukavira imbere amaraso cyangwa ibindi, igikurikiraho ni ugupfa. Ariko noneho niba wakomeretse amaraso akameneka hanze, barekana cy'akanameneka nto bakavuga tugiye gupfuka igisebe, umuntu arakira. Kuvira imbere rero nuba kudashobora guparitaja n'abandi ibyo uviva, ni isoko ikomeye cyane yo kwiyangiza mu ngingo zimwe na zimwe nyinshi cyangwa nyinshi z'umubiri wacu. Icyo kintu nanone gikunze kuba muri sentiment religieux, donc ngiye kuvuga wenda nk'abihaye Imana tubashobora kuvuga ati amategeko yacu nuko atubyanza ya nitwara gutyo, no kajya witwara buri gihe mu bivuguruje uko agomba kumera. Niba mbabaye sinshobora kubyereka abakuru, niba ntabishaka singomba kuyibereka, nonzinjira mu murongo wo kumvira cyangwa kubaha, ariko nta na rimwe ubaho uko agomba kubaho wowe ubwawe. Ibyo bishobora kuba no ku bantu b'abadamu bari mu ngo zabo, bishobora kuba no ku bana barerwa wenda n'ababyeyi batabakunda, no kuvuga ngo ababyeyi bana barerwa wenda na ba nyina wundi cyangwa bakuriye mu miryango y'abadopse, aho hari yigengesera kugira ngo akundwe, nko kugura urukundo. Nicyo bita orientation à la performance. Orientation à la performance no kwikundishwa, gukora ku buryo nikundishwa noneho nshobore kubona icyo nshaka. Orientation à la performance ubwabyo si buri wese yifuza guperforma, ariko ubikoze kugira ngo donc niba ufite ibi ni ibintu byinjira mu mico ya servitude, mu mico ya gihake. Mu mico ya gihake niho buri wese agomba gukora ikintu cyo kurushanwa imbere y'umutware kugira ngo agaragaze ko ari we gitangaza. Noneho akaba akoresha amayeri menshi, harimo no kuba yakwiyica ubwe kugira ngo ashimishe umugenga we, kugira ngo ashimishe umutegeka. Bavuga yine nko guteka abukubita aryamye. Icyo kintu gishobora kwica non seulement la personne mais aussi la société. Igahinduka indwara, igahinduka ingeso sociale. Muzajya ubona donc abantu benshi hari za culture zigisha kubeshya, bigahinduka kamere. Umwana agatangira abeshya utuntu duke kugira ngo agaragare neza imbere y'ababyeyi, n'ababyeyi bakagira ukuntu babeshya bagaragara imbere y'abayobora, ainsi de suite kujya ku rwo hejuru. Noneho igahinduka système de pouvoir. Système de pouvoir rero ukanatekereza ko n'imbere y'Imana nabwo ushobora kubaho kuri ubwo buryo, wenda uyibeshya cyangwa utereka nkora iki n'iki kugira ngo nyishimishe, ngiye gutya na kuriya, byose bigatera ikiriya kintu gihinduka nk'ingeso. Yamubabona hariho umuntu ubeshya ikintu mu ntangiriro akaba azi ko ari kubeshya kugira wenda ngo ashobore kubaho, ashobore kuramuka. Ariko cya kintu yabeshye kikagera ahantu kigahinduka ukuri kwe, agasigara bivuga nk'aho ari ukuri yaciyemo, kandi mu ntangiriro byari ukubeshya. Ubwo bihinduka ingeso nyine, nk'ayo bamukana ngo babeshya nk'uko ahumeka. Ukabona umuntu mu mivugire nta rimwe ashobora kuvuga ukuri, iyo avuga ati ko si uyu muntu ubone nzabwira n'iki niba avuga ukuri. Byahindutse ingeso mbi muri we ku buryo ashobora no kutiranda konti, kuko akubwira ikintu kimwe none mu gitondo akakubwira ikindi. Hari umugabo twari duturanye kera ndi umwana, noneho akamubwira ko se babone kuki ukunda kubeshya, babone kuki ukunda kubeshya cyane. Nuko agasubiza ati rega ngiye umuntu ambwiye ikintu
iminwa yanjye itangira kubyina guhera umwanya kugeza igihe gisohokeye. Urumva rero hariho abantu bameze batyo. Ibyo bijyanye n'icyo kintu cyitwa orientation à la performance, nacyo ni igikomere tugomba gusaba ko uyu munsi cyakira. Kuko byatewe wenda n'amateka yabayemo, wenda wakuriye umuryango utagukunda, ugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo uwo muryango ugukunde. Wenda wakuriye ahantu kugira ngo ushobore kugira icyo ugeraho ugomba kugaragaza ko hari icyo ushoboye. Wenda umuntu mubana aragucisha bugufi buri gihe, ugomba kwereka abandi nyine ko hari icyo nawe ushoboye. Noneho icyo kintu cya orientation ya performance kigashobora kuba dangereux, kuko nta kintu na kimwe uzakora kubera urukundo, ahubwo byose ubikora ugira ngo umandiye urukundo n'icyo ukunzwemo, nawe usanga uzi ko ukunzwe ugasigara ubikora ugamije kugira ngo ukundwe. Ni bya bindi rero nyine Ivanjiri ya Luka umutwe wa 15 guhera ku murongo wa 11. Umwana w'ikirara ariko siwe kibazo ahangaha, ahubwo ikibazo gikomeye ni wa wundi witwa ngo ni umwana w'imfura. Ya mfura ahoraga iwabo mu rugo, ikagera ubwo ibyiza by'ababyeyi ibihindura nk'uko umugaragu ahindura umubano we n'abashebuja. Uribuka rero uwo mugani ujya kurangira w'umwana w'ikirara, uko ise asohotse wa kabiri hanze, umuhungu akamubwira ati jyewe naragukoreye, jyewe nabaye iki n'iki, urugero mpanagahe none ngasangiye n'inshuti zanjye. Ise aramubwira ati mwana wanjye, wowe uri uwanjye, n'ibyanjye byose ni ibyawe. Iyo niyo gerizo kuri iyo kintu cya performance. Nuvuga ngo n'umubyeyi ashobora gukiza umwana w'icyo kintu cya orientation à la performance. Niba umwana yakoze amakosa ukanamuhana, ari ukabumbura ibiganza ku buryo azakabigwamo akumva ko umukunzi, bituma yumva ko ikosa yakoze bidatumye agomba gucishwa bugufi. Oya, ikosa ryabayeho nibyo, ariko ugumya kumukunda nubwo yaba afite amakosa, mbese nk'uko Imana itugenzereza. Noneho yaba yanagize neza, ntubye ngo ndagukunda cyane kubera ko wagize neza. Oya, mukunde kubera ko ari umwana wawe. Aho ni naho mu buryo bwo gukira rwose iyo gikomere, kumva ko niba Imana idukunda nta kindi dukundira nuko turi abana bayo. Icyo ngicyo ni ikindi kintu nacyo. Umuntu ukorera orientation à la performance ahorana ubwoba bwo kutanyura ababikorera. Bishobora guterwa nawe n'ibintu byinshi, birimo na cyo navuze mu kanya cya système de pouvoir. Niyo abantu bagomba guterwa ubwoba kugira ngo bagire icyo bakora, abavuka bose bavukana ubwoba. Niyo abantu barabayeho mu ntambara zihoraho, naho bagenda birukankana ubwo bwoba aho banyuze hose. Urumva ni ikintu cyarika mu bantu, cyaba icyo kinyoma, cyaba ku kwikundisha, cyaba icyo kintu cy'icyo bagihoraho, noneho cyaba no kutavuga icyo utekereza kubera ko udashobora kukivuga. Byose ni ingeso mbi zinyuranye. Iyo rero umuntu yabayeho adafite ubwo bwisanzure, adafite iyo cette liberté des enfants de Dieu nk'uko Saint Paul abivuga, adevelopa muri we nyine izindi fantasme, indi myitwarire. Aha ngiye gufata nk'urugero, umuntu ashobora kubaho acishwa bugufi buri gihe, noneho yagira Imana yabona hari umuntu ushobora kumukunda, ntanabyemere kuko yumva atabikwiye, yumva adakwiye gukundwa. Nuko bimeze nyine, yumva adakwiye gukundwa. Noneho akagira ikibazo cyo kuba yabona umuntu babana, kubera ko mu migire nyine yagiye asa nk'uwiheza, kubera ko nuko yakuze, nuko yabitojwe. Indi danger rero nuko umuntu ashobora kubaho kuri ya kuntu bya performance buri gihe, ashaka gushimisha abandi no kugira gute, noneho hakavuka ikintu opposition entre l'être et le paraître, être paraître. Ubundi twagomba kuba ngo niba ari oui ni oui, niba ari non ni non.
ariko mu buzima bwa benshi usanga hari itandukanyirizo ry'uko umuntu ari n'uko umuntu agaragara. Ibi nabyo rero ikibabaje biri muri wa muco mubi nawo udatuma umuntu yisanzura. Mwabwira umwana ngo wa mwana we, hano iwacu tugomba gusohoka twambaye dutya. Wa mwana we, hano iwacu ni uko tugomba kugaragara hanze. Umwana akazakurana icyo kintu ku buryo yigiramwo abantu babiri. Yezu yirukana za roho mbi batese muri bangahe ati witwa ndati nitwa Igitero. Nous sommes légion kuko turi benshi. Hari ubwo umuntu aba arimo benshi noneho ntazigera aba we wenyine uko byakagombye kumera. Ibyo byose bidevelopa ingeso muri twebwe, kuko uwo mwana cyangwa se uwo muntu watujwe ko atagomba kugaragara uko asanzwe ari, niba uzabona kenshi akunda kugwa mu byaha byo kwigunga wenyine. Kwigunga wenyine bishobora gukerera ikintu kingiki cya masturbation, kwikinisha, bigakerera ikintu cyo kuba ashobora kutagira umuntu umwe agaragariza icyo atekereza, akakora utuntu twose yihishe, ariko bikaba byanatuma ahinduka violent kuko abonye occasion yo kugaragaza ko nawe ariho. Nta kintu na kimwe akora avec douceur, ahubwo byose abikora nyine muri violence. Icyo ni ikindi kintu kindi gikomeye. Nk'ubu umuntu ari kwandika ati gusabira abantu bafite ibibyimba mu nda, abantu b'abadamu b'ababyeyi. Iki nacyo ni imwe mu ngaruka za conflit umuntu ashobora kubamo adashobora guparitaja n'abandi. Niba murabyibuka abantu mwari mu Rwanda 1994 nyuma ya jenoside, abantu benshi barwaye za fibrome mu rwego rw'abagore. Ni ukuvuga ngo ni conflit nyine imeze gutyo. Mu gihe abagabo benshi nabo hari benshi barwaye impyiko za kanseri za prostate, ibiki n'ibiki, akenshi bitewe n'uko kuntu wenda umuntu abayeho muri za conflit zikamurenga bikagera ahantu biturikira kubera ko atashoboye kuba yabiparitaja n'abandi bantu. Murumva rero ko za ngeso mbi ntabwo zigarukira kuri aspect imwe gusa, ahubwo ni aspect nyinshi cyane. Niyo mpamvu ngira ngo dufate umwanya buri wese wo gutekereza, ese ingeso mbi zambujije amahoro cyangwa zibuza amahoro umuryango wanjye, niye mpamvu yatewe ndabana banjye kwivumbura cyangwa se kwigumura, kubona basa nk'abacitse ku muryango. Niyo cyatumye abana banjye barangiriza muri drogue cyangwa se umuntu wanjye ajya mu bintu bya drogue. Indwara iruta izindi ni urwango burya, kuko niba umugenzi mwiza uruta indi migenzi yose ari urukundo, burya nicyo twahamagariye cyonyine muri iyi si. Vocation yanjye nawe muri iyi si ni ugukunda. Iyo urukundo rwabuze rero, igikurikiraho nyine nuko nyine umuntu nyine yigaragaza mu ndwara nyinshi zinjira muri uwo murongo w'urwango. Akenshi rero abantu bagiye bakura irojite bashobora kurangiriza mu nzira mbi cyane. Izo nzira mbi zizamo nizo za drogue, zizamo za prostitution, zizamo uburara bundi bunyuranye, kubera ko wa muntu nyine ntabwo yigeze yumva icyo ari cyo gukundwa no kumenya urukundo rwari wakunzwe nabi, ntashobora no gutanga urukundo ngo ruhe abandi. Nibwo izindi ngaruka nk'ebyiri, harimo ikintu cyo kwanga ubuzima, donc rejeter la vie, bikunze kubyara icyitwa le désir de la mort. Umuntu akaba wenda yifuza gupfa kandi buri gihe kugira tentative de suicide. Akenshi nibyo bintu byinjira muri izo ngaruka nyine z'uko umuntu atagiriwe urukundo. Ingaruka ya nyuma igaragara kuri abo bantu ni ibingibi usanga no kubaka ingo bishobora kuba byananira umuntu. Aya divorce menshi uretse bishobora kuba bishingiye ku gushakisha ibintu n'iki, ariko n'ibyo umuntu abona ntako atagize ari ugasanga afite ikintu kikiroje kimubuza wenda kuzamuka uko bigomba. Ibyago rero by'abantu benshi nk'abo ngabo bagira ikintu cy'amaroje, nta nubwo aba gikontorora ses emotions, kandi yumva uko yitwara uko bigomba kugenda. Ntabwo atekereza ko hari ukundi kuntu byagombye guhinduka. Bagwaraho mu kintu cyo kwikuza nawe ni didanje y'umuntu ufite ibikomere byinshi kandi wibwira ko yabisohotsemo, nuko ashobora kuba mu kintu cyo kwikuza cyane, cya kintu bita narcissisme.
narcissisme, akumva ko ibyo ari byo byewe, akumva ko abandi bose ari babi, akumva ko ariwe gitangaza, akibona mbese hejuru yongeye y'abandi. Abantu narcissistic ni abantu bateye ubwoba kubera ko akenshi no kubana birananirana, kuko ni imwe mu ngeso zikira bigoranye. Nko kugira ngo ukire, ndetse hari n'abemeza ko itanakira ditu, kuko narcissistic nta impamvu baba badashobora gukira, nuko ntashobora guca bugufi, ntashobora gusaba imbabazi, ntashobora kwemera ko hari ikosa yakoze, ahubwo ibimubaho byose bikomoka ku bandi. Ubwo mbaye nk'ukora taburo yihuse ya ziriya ndwara zinyuranye, nyine nise ingeso mbi zihinduka karande, zigatuma umuntu ahinduka umucakara w'ibyo bintu bibi, imbata nk'uko bamwe babyita, cyangwa se l'esclave ibyo yuko kwiyo mwitwaro mubi nyine. Nizihe mfunguzo rero twakora kugira ngo tube délivre ibyo bikomere byacu? Donc ya 5 clés, hari imfunguzo 5 ngira ngo ncemo nihuta, bene abantu bazadebera ikindi yo kungu dukeneye gukira mbere y'ibindi byose. Izo mfunguzo 5, icya mbere c'est la repentance et la foi. La repentance et la foi, ngo kwiyemeza guhinduka no kugira ukwemera. Ngo ni urufunguzo rwa mbere. Impamvu ari urufunguzo rwa mbere nuko deliverance mbere na mbere ntabwo ari ukwirukana shitani, kuko by'umwihariko izi ndwara turimo tuzirikana no munsi ntabwo ari les attaques démoniaques, nayo ni shitani, ariko naho yinjiriye ku bundi buryo, yinjiriye mu mibereho yacu isanzwe y'ubuzima bwa buri munsi, ikadushyira mu ntambara zihoraho kandi itaduteje amashitani yo kumva ku musozi. Repentance rero, repentance aho ibera nziza cyane cyane iyo umuntu yiyemeje guhinduka, nuko tuba twinjiye muri wa murongo heza tubwira ngo mu ivanjiri ya Matayo nako ya Mariko umutwe wa mbere murongo wa 15, Mariko umutwe wa mbere murongo wa 15, heza twitunda tubwira ngo igihe cyageze, ingoma y'Imana ibari hafi. Repentez-vous et croyez à l'évangile. Donc nizangingo ebyiri zijyana, repentance et foi. Repentez-vous et croyez à l'évangile. Nuvuga ngo hari bonne nouvelle quand même. Bonne nouvelle nuko udashobora kuba abacakara b'ibyo bikomere cyangwa by'izo ndwara zahindutse karande muri twe. Nitwemera ko Yesu Kristo ashobora kuduhindura, tukamwemera ko ari nyagasani wacu, nta kabuza njye nyine uko bizahinduka. Ikindi rero gituma repentance iba ngombwa nuko bidufasha gutsinda imigenzo mibi inyuranye nayo yahindutse karande mu bantu benshi. Paul Mutagatifu agiye kutubwira, ndagira ngo ufite Bibiliya hafi, aussi bien en français qu'en kirundi en kinyarwanda, adusomere iri jambo ry'Imana ngiye kubabwira. Ufite Bibiliya hafi, adusomere iri jambo ry'Imana ngiye kubabwira. Ibaruwa ya kabiri ya Paul Mutagatifu yandikiye Timote, deuxième épître de Saint Paul apôtre à Timothée, chapitre 3, 1 à 5. De Timothée 3, 1 à 5. Wahageze adusomere iryo jambo ry'Imana. Reka nisome. Yego. Aravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka niho. Yego niho. Okay, umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batari abera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye
ubatera umugongo. Amen. Niyo ngiyo. Ibyo ni ijambo ry'Imana. Murumva ni amagambo akomeye cyane, ikigaragaza nyine ko iriya kamere yacu irimo ingeso mbi, ni uko ushobora kubura amaso ukabona ko avuga utese isi dutuyemo bigomba kuba byariganje. Ijambo ry'Imana ritubwira ko nta ibyo tubona bidafite imbaraga kurusha ibyiza Imana ikora, kandi nibyo. Ariko baratubwira bati les gens seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, orgueilleux, blasphémateurs, indociles à leurs parents, ingrats, sacrilèges, noneho sans cœur, abantu badafite umutima, implacable, médisant, incontinent, kino gihe, sauvage, ennemi dit bien, traître, emporté, aveuglé par l'orgueil, ami du plaisir, plus qu'ami de Dieu. Donc, abantu nk'abo ngabo bose ushobora kwibonamo cyangwa ukabona hari abandi birimo, ariko bigaragaza nyine ko hari ikintu cy'ibiblessure biyobora abantu benshi, kugeza n'ubwo bafata ikintu kibi bakaba ari cyo bahindura icyiza, kandi mu by'ukuri ari umwako. Aho rero ni ikintu cya repentance et foi. Kwemera Yezu Kristo rero bitubohora nyine kuri izo ngoyi wenda twebwe zatunaniye cyangwa ubona ko bidashoboka. Urufunguzo rwa kabiri bagomba kuba urwa mbere ni urwitwa le pardon, kubabarira. Nabikomojeho, niba umuntu afite ibikomere akomora ku babyeyi, akagira ibikomere akomora wenda kuri ba nyarume, kuri ba sekuru, ku batante be, akagira ibikomere akomora ku bantu bahuriye mu nzira mu mateka anyuranye, noneho ibyo bikomere byawe ukabigumana ukabihorana, kandi wenda ba bandi bakugiriye nabi ntibanabitekereza, cyangwa wenda barangije ibintu cyangwa wenda baranapfuye, wowe nubigumana bizagutera izindi ndwara zindi zinyuranye. Nuko namaze kwibabwira, urwango nicyo cyaha gikomeye kuruta ibindi. Noneho rero niba kubabarira burya ni urutirigongo rw'amahoro n'ubwiyunge. Le pardon c'est vraiment la colonne vertébrale de tout ce qu'on appelle la réconciliation. Sans pardon, il n'y a pas de réconciliation. Noneho wibaze rero umuntu ariho afite umutwe akagira n'igice cyo hasi, ariko adafite uruti rw'umugongo, adafite colonne vertébrale, ce que ça donne. Kubera ko mbere na mbere ibingi buntu yabitinda ku kindi gihe, kuko igihe cyacu dufite kirihuta. Kubera ko mbere na mbere kubabarira ntabwo bigirira neza uhabwa imbabazi, ashobora no kutazigusaba rwose. Kubabarira bigira mbere na mbere neza wowe uzitanga, kubera ko hari indwara nyinshi cyane zikira bitewe no kubabarira. Urwo ni urufunguzo rwa kabiri. Kubabarira niyo ntwaro ikomeye ndetse kurusha izindi zose. Niba ukeneye kugira amahoro mu mutima, niba ukeneye kugira reconciliation, kora nka Yezu, bababarire kuko batazi icyo bakora. Hari ubwo bishobora kuba bikomeye, bishobora no kukunanira. Mu kanya nidukora isengesho turaza kugera kuri iyo ngingo. Iyo ukoresha imirimo yo kubabarira, ushobora no kubyandika, ukandika abo ushaka kubabarira. Hari n'ushobora kubona utabishobora, ariko twamaze kubibona. Icyo wisurira wowe ubwawe nicyo kikubaho. Niba usubira kuvuga ngo ntibishoboka, nyine mu buzima bwawe uzavuga ngo ntibishoboka, noneho ukore des réactions nyine zihuye no kuvuga ngo ntibishoboka. Ariko nuvuga ngo birashoboka mu magambo yawe ubwayo, uzaba ufunguriye ikigega cy'ingabire yo kubabarira mu mutima wawe. Kugira ngo ubyo ngo birashoboka, ushobora no kuvuga uti nonge simbishoboye, ariko naho shyiramo Yezu. Yapfiriye ku musaraba kugira ngo adukize. Uyu uti wono do Jésus, mu izina rya Yezu Kristo ndakubabariye wowe. Kandi kubabarira il faut personnaliser. Kuvuga ngo naramubabariye, oya, uvuga uti ndakubabariye,
cyangwa se ndamubabariye nuko c'est rendre présent la personne kugira ngo uyu munsi tumaze kubibona ziriya ngeso zabaye karande muri twe akenshi n'ingaruka z'ibikomere binyuranye guhera ku babyeyi bacu kandi twagiye duhura muri ubu buzima ibyo ngibyo ntabwo ushobora kubitandukanya nitwe duhagarara ku ngeso wenda tubona igaragarira inyuma ngo wibwire ngo ni kuriya gusa oya akenshi ibikomere biba biri kuri profonde kurusha ibiba bigaragara noneho rero turi gukora umwitozo buri wese aho ari mu mutima we avuga ati mu izina rya Nyagasani Yezu ndakubabariye wowe kanaka ku buryo ubona ko Yezu niba uwo muntu yanapfuye akaba atakiri muri ubu buzima Yezu ashobora kumugira présent en toi yanu Yezu ashobora kumuzana imbere yawe n'imbere yanjye kuko justement iyo tuvuga faire mémoire nuko Imana yonyine bivalo présent noneho iyo ushaka ro kwabarira ntabwo bavuga ngo ndamubabariye ngo mu izina rya Yezu ndamubabariye oya mubwire kubera ko Yezu ashobora kubikora aha kanya Yezu ashobora kubikora naho yaba ari kure yawe physiquement Yezu ashobora kumuzana hafi yawe physiquement et plutôt spirituellement nuvuga ngo niba Yezu ari hagati yawe n'uwo muntu cyangwa se n'abantu ushaka kubabarira ntugira ikibazo we mubwira uti mu izina rya Yezu wowe kanaka ndakubabariye kubera ko noneho we nimere ibintu byose umubabariye mu izina rya Yezu wowe kanaka ndakubabariye ubwo uzaba umeze nk'uri kumubona imbere yawe ndakubabariye kubera ko wankoreye ibi n'ibi ubyenimere niturangiza ku nyigisho turafata umwanya wo gukora umwitozo wenda mu ndirimbo ku buryo buri wese avuga ati hari abantu ngomba kubabarira kuko burya najyangira manifestation de réaction ntazi ko ari ingaruka z'ibyo bintu byose naciyemo bya mbere uko burya nitwaraga sesiroma ku buryo ubu ntazi ko bikomoka kuko burya ukagira umwanya kuvuga ngo mu izina rya Yezu Kristo wowe kanaka ndakubabariye kubera ko wakoze ibi n'ibi ibyo bintu wamara kubyidentifia wamara kubishyira kuri gahunda ukavuga uti ndabizi neza ko wabitewe aho ngaho ni ikintu gisa nko koroshya ibibi yagukoreye koroshya kumushakira impamvu urabona nka Yezu ari ku musaraba ati bababarire kuko batazi icyo bakora ariko yari gupfa kandi abamwicaga bari bazi ko bari kumwica ariko Yezu yabaye nk'uworoshya uburemere niko nabyita bw'ibyo ibi yari makorerwa no kugira ngo ashobore kubabarira Mutagatifu Stefano niko yavuze ati Mana ntubahore icyaha cyabo noneho turi buhagere mu kandi kanya kuko le pardon iba complété par la bénédiction ugasoza rero usabira umugisha wa muntu umaze kubabarira nakubwira ngo wowe niwe bigira akamaro mbere niyo atazi gusabye wa muntu mutwara mu cyitwa la miséricorde ou la compassion ukamenya ko ari umunyabyago utiyizi ni umunyabyago utazi ko ari umunyabyago mbese kwa kundi ko tubwira ngo gupfira intungane ubwabyo biragoye ariko Yesu yadupfira tutari n'intungane kuvuga ngo yatugiriye impuhwe mu by'ukuri aradupfira aho ngaho niho rero iyo shominoma ya pardon iganisha muri make kuri ingingo ya kabiri cyangwa urufunzo rwa kabiri kubabarira ni colonne vertébrale ya réconciliation no gukira uyu munsi twiyemeze kudohorera abantu bose badutera kurwara mfete ni ko umuntu yabivuga none se umuntu akugiriye nabi muri ubu buzima azakuze n'ingoma y'ijuru kuko buryo udashoboye kubarira umuntu mu by'ukuri nawe uba uri kwifungira ingoma y'ijuru hari umuntu wambwiraga ati ngewe umudamu wanjye yarambwiye ngo icyo ashaka ni ingoma y'ijuru ibindi byose ngomba kubireka urwo ni urufunzo rwa gatatu tugezeho rwa gatatu nyine rwo gukira biriya bikomere byabaye karande ni icyitwa la renonciation ni mu kinyarwanda nabyise kuzibukira kumenya kuzibukira sinzi niba ngomba mu kirundi bakoresha amagambo ariko la renonciation mvuze mu gifaransa
c'est un acte par lequel tu renonces à une chose, à un droit, à une charge ou à une fonction. Donc ukabyihorera kugira ngo ushobore kugira amahoro. Oro kugira ngo paridone nyine hari ikintu ugomba kuzibukira. Umugani w'ikirundi uvuga ngo intibagira ntibana. Donc kumenya kuzibukira nibyo byinjira muri uwo murongo. Alors mwibuke ko mu gitaramo cya Pasika tuvugurura amasezerano yacu ya batisimu. Hano igihe twiyemeza kurononsa no kurosheta rwose Satan n'ibikorwa bye byose. Ni ukuvuga ngo la renonciation nk'urufunguzo rwo gutanga amahoro no gukira ibikomere binyuranye cyane cyane ziriya ndwara zabaye karande. C'était un acte chrétien catholique by'umwihariko. Kandi la renonciation ahantu hera ikintu gikomeye ni uko hari ikintu ugomba gupfaho kugira ngo ugire ubuzima. Akenshi impamvu ingeso zacu zidakira ni ukuvuga ngo ninde kuri iki kintu cyangwa kiriya ndaba ngiye guhomba. Fate nk'umuntu ujya muri drogue. Umuntu ujya muri drogue ati nindamuka ndetse kujya muri drogue ngiye gutandukana na groupe yanjye n'agatsinda kanjye n'agatsiko kanjye. Agahitamo kuyikomeraho. Umuntu uba mu ngeso z'ubusambanyi avuga ati kanaka nimuhakanira aravuga ko mwanzi kandi naramwemereye. Donc akabaho arwana n'umutima we kandi akumva ko ari urukundo kandi ashobora kuvuga ati no ijoro non sasa kugira ngo nawe muribera ahubwo no kugira ngo nawe muhe gukura mu nzira y'Imana. Donc renoncer à quelque chose. Rimwe na rimwe ushobora no gukupa rwose de rien. Iza tubwira ngo nimukunda ababyeyi banyu kundusha ntimushobora kuba bigishwa banjye. Donc tu renonces. Ngo uwo hari ubuzima bwe araburonka naho ukomera ku buzima bwe arabutakaza. Ça c'est l'acte de renonciation. Icyo rero ni ikintu twagombye gusubiramo uno munsi ubwo turimo dushaka gukira. Mwanya wo kuvuga ngo nanze shitani n'ibyawe byose, nanze abambesha n'ibyo banshikisha byose, nanze abanyobyaye n'ibyo banyobjyamo byose. Nabona nk'ibi ngibi dukunda kuvuga byo mu karere kacu ibintu by'amoko. Abantu benshi bagendera mu bintu by'amoko kubera kuvuga ngo je peux être rejeté par mon groupe. Donc ugatangira kubaho ukaba wabaho mubi kandi ubundi uri umuntu mwiza ngo kugira ngo ushimishe iyo groupe. No renonce à ça kuko uretse no kwicira ubuzima wowe ubwawe kugiye kubaho urwana intambara. Umuntu wambwira ko yagomba kuvugana na bamwe ntiyereka abandi ko hari undi bavugana. Nano akabaho muri ubwo buzima bwo kubeshya nibeshya na ubwe bikamubuza n'amahoro. Kandi wenda babandi bamukurura mu kagurupe kabo nabo wenda hari nk'abakeneye gukira, bakeneye ijambo ribabwira ngo no bohoka, ibyo ntacyo bizakumarira. Ariko nawe nugumya kuba muri icyo kintu uri kwiboha, uri no kuboha abandi, uri gutuma n'abandi benshi badakira. La renonciation ni urufunguzo rwo kudukiza izo ngeso mbi zabaye karande. Hariya tuba dukunda gukurikira utu video ntibera hari i Kigali mu Rwanda, ukabona abana b'abakobwa byensiri babakene, byensiri badafite akazi, badafite icyo bakora, ukabajya birirwa bavuga ngo ni indaya. Wa mwana we ibyo bintu ushobora kubivamo ngo nabivamo, ariko se ubu nimivamo nzatungwa n'iki? Nuvuga ngo wa mwana ntabwo ari indaya, ahubwo urya mwana ni umunyabyago. Siritiri yatumye ahinduka kuri akuntu yabaye ko, ariko ni umwana muzima ufite n'urukundo rukomoka ku Mana, rukomoka ku bandi, ariko yabaye nyine gutyo. Alors kugira ngo ashobore gukira agira amahoro, il doit renoncer à quelque chose. Kuvuga ngo ngiye gutungwa na duke aho kugira ngo umubiri wanjye muhindure ingoro ya Sekibi. Agahitamo rero. Urufunguzo rundi rwa kane c'est le commandement. Le commandement si ukuvuga amategeko y'Imana muri sanse y'amategeko 10 y'Imana.
ahubwo ni amategeko wowe ubwawe ukavuga uti ndiyemeje je commande à ce que ntegetse ko ibintu bitazongera kungira umucakara, ukiyemeza kubigira itegeko ry'imibereho yawe. Kugira ngo ukire ugomba kubigiramo uruhare. Tubibwira Nyagasani Yezu kugira ngo abidufashemo, ariho kugira ngo uvuge ngo ndakize rwose, wowe ubwawe utegeka kubigiramo uruhare. Noneho tito komande aho kubahiriza amategeko y'Imana kurusha wenda kwikomanda kugendera mu bibi cyangwa se mu byo abandi bashaka cyangwa se mu buryo bashaka ko mbaho kandi ngewe nashaka kubaho ku bundi buryo. Savoir commande, ibyo ngibyo bishobora kubaho muri guérison personnelle yo wisabira gukira wowe ubwawe, cyangwa umuntu ugusabira iri commande aske ikintu kinini kitakugiraho influence. Nuvuga ngo ni ugufata tu prends possession, tu prends la puissance, tu prends le pouvoir. Kandi iyo pouvoir ikomoka ku Mana, kuko natwe yatugize abagenerwa murage b'ububasha bw'Imana. Kuva twakomezwa dufite Roho Mutagatifu wuzuye, twabatizwa twaramuhawe, ubwo dufite ubwo bubasha bwo commande aske umuntu ataba umucakara wa kamere, umuntu ataba umucakara w'ingeso, abo akaba ashobora kubohoka kuri uwo mutwaro mubi. Erega ibyo bajya bavuga ngo burya byinshi ni serivo, ibintu byinshi ni serivo, ni icyo umuntu wishyizemo. Noneho abantu benshi bafite des mémoires pourries ou des mémoires malades, no bigatuma atabona imbaraga do commande kugira ngo asohoke kuri iyo ngoyi ikibi cyamugize nyine imbata cyangwa se cyamwigaruriye. Icyanyuma bien sûr ni cyitwa la bénédiction. Urufunzo rwa gatanu c'est la bénédiction, ngo gutanga umugisha. Bénire ubwo twayibonye ubushize c'est bien parler de soi, bien parler des autres, bien parler de Dieu. Iyo mu kanwa kawe hasohokamo la bénédiction pour toi, n'ukurikiraho byose bigenda neza. Iyo uvuga uti non, je vais y arriver, je suis capable, dans la grâce de Dieu, Imana irabigukorera. Donc Imana irabigukorera. Noneho iyo udakora des bénédictions pour toi, pour la vie des autres, même pour les enfants, abantu bifuriza ibyiza, abantu babwira ko ari beza, abantu babwira ko bashobora gukora ibyiza, abana bigisha babwira uti mushobora kugera kuri ibi n'ibi, abantu bari bashimira ikintu bakoze. Iyo icyo kintu gishoboye uba uri gufungura imigisha kuri wowe, ukanayifungura no ku bandi, kuko nyine nibwo buzima bwacu, biri mu bushake bw'Imana. Imana ishaka ko buri wese muri twakira, kandi kugira ngo ukire ugomba kwiyemeza gutanga imigisha. Nongera kwene koko ubutumwa bwacu n'ubutumwa bwa Kiliziya ari bwo kubohora abantu bose ku ngoyi y'ikibi. Paul Mutagatifu igihe Nyagasani Yezu amubonekera akamuhindura mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, Actes des Apôtres chapitre 16, no chapitre 26, 16 à 19. Actes des Apôtres chapitre 26, 16 à 19. Imana iramubwira ngo nagukuye, nakubohoye ku ngoyi y'amategeko y'abakurambere, kugira ngo nkohereze mu mahanga, kugira ngo bakure mu mwijima ubazane mu rumuri rw'Imana, ubakure mu mwijima wa sekibi ubazane mu rumuri rw'Imana. Umuntu ufite ingeso zamubase cyangwa wazamugize umucakara wazo, burya bari mu mwijima wa sekibi. Kugira ngo akire ntibishoboka, kuko kugira ngo ukire ugomba kubona urumuri rwa muganga, ugomba kubona umuti ukuvura. Umuti ukuvura ntabwo ari imbere na mbere guhora mu mwijima, ahubwo ni uguhindukira ukagana urwo rumuri Paul Mutagatifu yahawe,
urwo rumuri ukarushyikiriza n'abandi. Ubwo nibwo butumwa bwacu. Nagira rero ngo nsoreze kuri iryo jambo tugiye kuzirikana kugira ngo ridufashe kurushaho gucengera iryo banga ryo gucungurwa kwacu twahawe. Ntabwo twahamagariye kuba abacakara b'ingeso mbi, oya, ahubwo twahamagariye kuba abana bigenga bo mu ngoma y'Imana. Ntabwo rero dushobora kubyukorera twenyine, kuko murabyibuka muri abari bandikiye ba l'Épître aux Éphésiens chapitre 6, ntabwo ubwacu ntidushobora wenda urwo rugamba kurutsinda, kuko abanzi turwana nabo, Éphésiens chapitre 6 verset 12, abanzi turwana nabo ngo ni ibinyabubasha, nabo bari mu mwijima nyine. Niba turwana abo ngabo bari mu mwijima rero, kugira ngo dushobore kubatsinda biradusaba kuba twambara intwaro z'urumuri tukegeranya Nyagasani Yezu Kristo. Mu gusoza rero, ndagira ngo indwara ubona cyangwa indwara ubona mu muntu wifuza gusabira none, ukore ku buryo ujya kure y'indwara igaragara, winjire mu muzi wayo, urebe icyaba cyaratumye uwo muntu arwara ibyo bintu arwaye uno munsi uri kuvuga, cyangwa icyaba cyatumye urwara ibyo bintu bigera ahantu ibyari ubuzima wenda busanzwe bihinduka uburwayi. Noneho dusabe kugira ngo icyo kintu tukinjiremo cyo kurenga uburwayi fizike. Kurenga uburwayi fizike, ibyo muranabizi ko nk'indwara z'umutima nyinshi, mu ndwara z'amakanseri n'ibiki, ibintu bijyana ama stress anyuranye, byose tugomba kubyerekana Nyagasani kugira ngo adukure muri izo stress, adukure muri izo conflit, adukure muri izo confusion zishobora kugenera indwara fizike ndetse zikatugeza no ku rupfu. Kuri uyu munsi rero Imana ihabwa icyubahiro, kubera ko igiye gukora ibikomeye byinshi mu mitima yacu, mu mutima wa buri wese, ndetse ikanawukora no mu bo dufite mu mitima yacu tugiye gusabira, ikanabikora kandi no mu batari kuri uru rubuga, kuko tuzi neza ko Imana ntabwo igira limite. Roho Mutagatifu asanga umuntu aho ari hose akamukiza, apfa kuba afite communauté imutwaye, imusabira iyo we adafite ukwemera. Niyo mpamvu les intercesseurs nyine babashatse no kugira ngo baheke abo bantu bose wenda badafite ukwemera guhagije, none bidashoborwa n'ibitekerezo byacu, bishoborwe n'ubushake n'imbaraga z'Imana. Imana ibaha umugisha. Urakoze cyane Padiri